If I should stay, I would reveal your way. Oh my God. So I'm cold, but I know I'll think of you every step of your way. And hano twigisha umuziki indimi enye icyongereza igifaransa n'igiswahili tukigisha computer amasoftwares ya production tukigisha ibintu bya production tukigisha ingoma no vuga ngo umwana ahitamo kimwe kandi kaza gutuma. Hello bakunzi ba Max Media TV, nkuko mubizi buri munsi yose tuzana ibintu bishasha twariyemeje kubanezereza, twariyemeje kubereka impano zigiye zitandukanye ziri kuzamuka especially muri 250 umuziki wa mu Rwanda cyangwa se kuzamura impano nyarwanda. Uyu munsi rero guys nkuko mubizi tubazanira ibintu bigiye bitandukanye biryoshye cyane. Uyu munsi turanu inyamirambo ku ishuri la musical aho tusanze band iri kurepeta band y'ishure aho tusanze abasore babukere ndetse n'inkumi bafite amajwi meza cyane bazi gucuranga ibyuma bya muzika bigiye bitandukanye. Twasanze kandi n'umwe mu barimu baho headmaster twite headmaster kuko umusaza w'inararibonye mu muziki nkuko twabibonye kandi nkuko muza kubibona. Guys twibutse mu mashare mu subscribe kuri Max Media TV, ukore like, ukore na share kugira ubashe kubona notification yose ikozwe. Turabasuhuje. Murakoze tutabikije. Turi kumwe n'abandi. Uri kumwe n'umusaza Shabani Antoine. Abandi umuyobozi w'ishuri rya musical. Nkaba mfasha abanyeshuri bashaka kwiga umuziki mu buryo buri professionnel mu ndirimbo n'amasiyansi y'umuziki ndetse na pratique nuko nasoma. Antoine Shabani umuyobozi w'ishuri la musical ko dusanze hari abasore inkumi na dusanze ari bane tubaze ko hari n'abandi badahari. Ibyo ni byo kuko uyu munsi tuba twakoze umunsi wihariye wa pratique ya bande ishuri. Umunsi nibwo musaze turimo ducana. Antoine Shabani atubwiye ko uno munsi wabahisemo gukora practice kugira ngo abanyeshuri babashe kumastaringa bien ibyo biga muri theory babashe kwishira muri pratique. Shabani, igitekerezo cyo gushiraho ino shuri cyavuye hehe, cyazanye nande, byagenze bite? Igitekerezo cyavuye premier magiye nakuze umuziki ariko mu gihe cya kera nabuze aho nigira birambabaza muri 1976 nza kubungo kwigira gitari mbona ntibyuzuye neza. Hanyuma hazwa ishuri ry'umuziki imbere ya jenoside muri 1989 kuri Stade Amahoro numva ari mushujwe ndinda gitabira ndiyandikisha nigamo imyaka 5 ariko ufite tagiti yo ku abintu nagize kugisha muzika nzumva ko nza ku ishuri ry'umuziki kugira ngo abantu bafite imyaka yo kwiga umuziki baza muri suzi bitavunitse bituma mwiga imyaka 5 mbona y'ubita niveau supérieur. Moi je connais niveau élémentaire, niveau moyen, niveau supérieur. Kuri izi myaka 5 mbona nyuma jenoside ministère iza ishuri amazu kuri Stade Amahoro batangiza ikigo cy'umuziki hanyuma abantu benshi bize mu kigo cya musical. Inyuma yaho aho tusohote muri stade ifungura ikigo cy'umuhanga cy'umuziki abana bigayo. Ubu rero muri no minsi iki kigo cy'umuhanga twakimuri hano Nyamirambo ubu rero kuri gukorera muri minsi. Umusaza Shabani atubwiye igitekerezo yakivanye ko yabonye ko abanyamuziki cyangwa se yifuza kwiga umuziki babura aho bawigira ari naho yakuye idea cyangwa se igitekerezo cyo gushinga ishuri. Umusaza turagushimiye ko wagize igitekerezo kizima akankiza. Tutiye tuje kure umusaza nuhe musaruro umaze kubona ngo umaze kwigisha hari aho umaze kugera mu muziki ya Nyarwanda bimeze bite umaze kubona uyu musaruro feedback mu banyeshuri umaze kwigisha? Urakoze cyane. Feedback nayo yabonye
umusaruro nawubonye, amafaranga narabonye. Wow. Umuziki ni mwiza ndazi keza. Yeah. Premièrement biguha kuza umuziki biguha umutuzo. Kumenya indirimbo n'ibizikubiyemo ibintu biguha umunezero ntazi ko nasobanura. Yeah. Ikindi gukora iki kuba uri mu mahoro y'ikintu ushaka uvugizeho, ariko navuga nk'abantu benshi bagiye basanga mu ikinisho cy'umuziki, navuga nka Minani Rwema. Wow. Uranyishu wanjye wa mwanshi baki. Wow. N'umuziki twese n'amahoro navugamo nk'abakatari bayitare, navugamo nk'aba ni benshi navugamo n'abakabona ni ufite ishuri hano ifutura bari epfo mu ntamukundanaga n'ishuri wanjye buriya navuga nka Ndahayo Augustin wigisha Remera ni benshi nabo bakora umuziki n'abasira no kumarunda. N'abandi bagiye kwiga hanze. Ni benshi bagiye bavamo no ubumenyi kandi bakabafasha. Uratubwiye ko umaze kubona umusaruro ugiye utandukanye mu byo wahinze cyangwa se mu mbuto wabibye kandi zizari effective bizari byiza cyane. Turagushimiye cyane musaza. Ugereranyije kureba ku gihe cya kera igihe mwiga umuziki n'igihe cy'ubu hamaze kuza amashuri menshi yigisha muzika cyangwa se abanyabugeni igenda isobanura abanyabugeni bagiye batandukanye, ubona hari itandukaniro rihari ku gihe cya kera n'igihe cy'ubu? Bakoze igihe cya kera navuga mu myaka 2000 mbere yuko kisavuka hari umuziki babaye kwisubwa mbere nyuma yaho classic umuziki wo mu gihe cya Gatolika ubyo tarashage Gregorien umuziki icyo gihe hasikoze umuziki ugiye tugezemo imbere yaho nyuma yaho hasikoze umuziki nyarwanda. Kwizuba rero umuziki bavuga ko Igifaransa c'est l'art de combiner les sons pour le plaisir de l'oreille. Wow. Ni ubuhanga ukora uhuza amajwi neza kugira ngo ubyumva neza. Yes. Iyo ukoze umuziki ufite ubuhanga ngo uzane ikintu kizanishimisha abantu ntabwo ari umuziki muke. Niyo mpamvu rero mvuga ngo umuziki wa kera tuvuga si ejo bundi impanzi turanga, ahubwo kera hahozeho buri gihe cyose ku isi nzima hari umuziki uri kuza ubuhanga n'umuziki ukuza ubuhanga. Ukuza ubuhanga urashimisha umuziki. Ukuza ubuhanga nawe turabumva ariko ntabwo umuziki muke. Niyo mpamvu rero umuntu twibaza no guhitamo umuziki akawumva akawucuranga. Yes, Musaza Shaban Antoine agiye adusobanuriye koma umuziki wavutse na evolution y'umuziki mu bihe byagiye bitandukanye. Aratubwiye kandi ko ari umwe mu baramuye abanyabigwi bagiye batandukanye nka Minani Rwema, Kayitare Wayitare n'abandi benshi mwagiye mumenya. Tuyutse kandi guys ko ifuje kwamamaza cyane dusanga aho dukorera ni Max Media TV, ukatwandikira ukatwaprochinga kuri nimero uza kubona kuri screen. Umusaza abantu benshi bamaze kwibaza eski abo bantu bari muri pratique bakora gute? Mushobora kuducishiriza wenda kugira babone ko imvugo ari mbwiro. Okay, twiga umuziki uri international, twiga umuziki wo mu Rwanda, Nyarwanda, twiga umuziki wa rumba za Congo, twiga umuziki wa masilo y'Uburayi, twiga umuziki mu Faransa yo mu Bwongereza, ubuhe kwenda tuwe akantu kwenda umuziki muri Congo turi kwiga muri minsi. Twiga na Rochero buryo abashinzwe babirabera hari n'abakozi yagize yakunzwe cyane muri Afrika irabe kusumo y'umunsi. Yeah, here we go guys.
Tuza kandi ko turi kuri la musica Nyamirambo aho turi kumwe n'abanyamuziki bagiye batandukanye abacuranzi abaririmbyi Muze Shaban Antoine tubonye abanyeshuri b'abacuranzi ari n'abaririmbyi eske mwigisha kuririmba cyangwa mwigisha no gucuranga byose kuri mu gucuranga mu muziki harimo module kwigisha kwigisha module ya vocal tukisha module ya instrument tukisha module ya science ya solfège tukisha module ya kwandika no gusoma muziki tukandika tukisha vocal nabwo mu rugero rwera kuba kabwa kuribira wow yeah guys Sitarite umeze neza ubita gute Chantal Mushimimana mu batteur umunyamuziki wuzuye muri make directeur atubwiye ko ari umwe mu vocalist afise hano ushobora kuririmba kuri reka tuvuge watumisha muri make bareba inyota igashira should stay I would reveal your way. Oh my God. So I'm cold, but I know I'll think of you every step of your way. And ziri hano Chantal turishimye cyane watangiye kuririmba ryari kuko natangiye kuririmba ndi umwana ndirimba muri korali ariko byo kuririmba natangiye kubyumva mu 2019 yego ndumva uravuga cyane ndibaza hari byinshi bigiye muri la musicale urugero n'ibihe wagiye la musicale yagiye ibintu byinshi cyane yego cyane cyane muri control n'ingoma yego byinshi nabwo ariho nabyigiye kandi no kuririmba
navuga ko ubumenyi bwinshi nshobora kuba mfite nabukuye ahangaha yego n'ibindi byinshi ntabwo kugaragaza nakuye ahangaha kubera ko ari ibya teori nyine ariko bibaye ngombwa nabyo nabishyira wow Chantal nicyo wabwira abandi bakobwa bashobora kuba bifitemo impano yo gutinya reka bivuga ko bafite impano yo gutinya batinya kwiga muzika bavuga ko muzika ari iy'abahungu cyangwa se hari n'abandi babyeyi bibaza ko umukobwa agiye kwiga muzika aba agiye kwiga imico itari myiza ni iki wabwira abandi bakobwa ikintu nabwira abandi bakobwa bagenzi banjye bakunda ibintu bya muzike burya nta kintu cyaguhindura ngo kiguhindure undi utari we ushobora kuba batekereza ko kujya muri muzika ari ukujya gukora uburara cyangwa se wayijyamo imico mibi je nasanze ahubwo umuntu ahatinyukira kubera ko iyo ukora ibintu ukunda buriya biragufasha kandi uranabishobora birashoboka kandi biri profitable. Chantal bakoze reka twegere abandi banyamuziki twabonye hariya umva police wakibaza mutwagiye muri ari Nairobi Kenya Mombasa sita makuru na mitabuti Belsheba wow Belsheba kuririmba neza watangiye kumenya ijyanye kushobora kuririmba neza byatangiye tuvuga ko nagiye kwiga umuziki nka 2020 yeah ntabwo ari kera cyane ni ikihe kintu umaze kwigira muri la musical ushobora kudemonstratinga out ya niba uva muri la musical kizagufasha kuba mu buzima busanzwe uzanibuka ko Antoine Mahuye gukora cyane discipline no kumva ko ushoboye yego Belsheba nuhe muhanzi wigiraho woti uyu niwe nigiraho haba mu mico y'imyifatire mu miririmbire cyangwa se yifuza kugera aho yageze Celine Dion waturimbira nkawe ko niba umufata nka role model wawe hari practice umukoraho Celine Dion indirimbo ze ntabwo kuri practice cyane yego ariko na indirimbo y'indi out okay nta kibazo bandashanya twin You still the one I belong to, the one I don't belong to. You still the one I want for life. You stay the one that love, the only one I dream of. You still the one I kiss. Good night. Wow. Belsheba tugushimiye cyane imbere ni heza twakugira inama imwe abakobwa bakunda guhura n'imbogamizi zitandukanye especially abanyamuziki uzagendere ku nama mwarimu abahereza imbere yanyu ni heza cyane kubaje nawe brother utagute bassist nibaita keybase bivuga uririmba ucuranga bass gusa ntabwo uririmba wow courage awigi niwe mu role model cause n'aba bassist barari role model rero ngiye guhindura role model yeah birasaba gukora cyane kugira abandi uzababere role model nk'uko uri role model wawe reka tubashimire cyane ngaruke ku musaza Shabana umusaza koko bimaze kugaragara ko hari icyo yakoreye muzika ya 250 cyangwa se muzika nyarwanda muri rusange Shabana nizihe mbogamizi muhura nazo muri ino initiative mwihaye yo kuzamura impano kuko umuziki ishuri ry'umuziki abatwishije umuziki kera batubwiye ko ishuri ry'umuziki ritegera ibintu byinshi kuko umuziki wa kwanga n'uwanga kubona abantu bafite amahirwe yo kwiga ahandi bakuba kenshi kugira ngo bibashe kwiga umwarimu w'umuziki ari umuntu uhenze kugira ngo umuntu amenye muzike siyansi amenye kuyipatika biva kure
n'amashuri yawe niko ahenze noneho mu Rwanda rero nta tugira dufite rimwe hariya ku Nyundo ariko urabona ko abagabo twabaye kuri zero ntacyo bazi mais bari bafite uko bamaze bakoze competition bafite icyo bazi twebwe duhera kuri zero noneho rero kuri zero rero uvuga ko dufite akazi kenshi rero tubona abarimu tubone tubwira abanyeshuri bishimire revale ihuje n'ibibazo twabona nabyo ntayo batuba tibayatanga kuko bayataze nibura umunyeshuri yakwishyura miliyoni kugiye kuko ni ikintu kiba ni umuntu ugutegurira ko azaba umuntu mu bantu bake bari mu gihugu bahabwa amashyi bafite talent mbese bari abayitwari bari abasitari bari bandebera kubera ko umutima wawe atajya kuri iyo ntego bisaba gutangira kiga nibura amanivo ayo nivo y'amata yayo nivo ya mbere nivo ya kabiri nivo ya gatatu iguma urangije humanité hari ibyo bita conservatoire université gusa kuba nibura ufite licence ya musique hari doctorat ya musique kugira ngo nakugera kuri level yo kuba waba umuprofessionnel hano rero urumva ko imbogamizi zizashyira mu myaka y'ijana izaza cyangwa 50 hari ibintu bazabivuga bakora agaciro n'aka ishuri y'umuziki rifite ibyangombwa kuko umuntu w'umuziki niba yiga muziki piano akeneye gitari akeneye piano akeneye umwarimu akeneye kutanga bihenze tutafokora mu Rwanda rero turi gukora nyine kudushakisha ariko tekereza ko igihe kizagera ishuri y'umuziki kamera nk'uko muri bimera ugiye kwicano y'amashuri yandi mu Rwanda ugera ku giciro cyayo no mu mahanga ugera ku giciro cyayo wabona ko ari ikintu kidasanzwe mu Rwanda wenda niza ko leta izi gushoza kandi izi ikunda mu Rwanda ifite n'abanyamahanga niza ko bazaba amahirwe yo kujya biga bakora ibyangombwa kandi bakabafasha n'abantu bafite amashuri y'umuziki kugira ngo bageze abana kuri nivo nziza kuko ubundi bavuga ko iyo ushaka kumva iterambere ry'igihugu wumva abanyamuziki babo abo bari kuza ku isi iyo ubitanye n'ibyo bakunda bakora utumeye igihugu aho kigeze kuko rero niza ko igihe kizagera leta ikibona ikazamura tana abanyamuziki bari mu gihugu bakaba inyenyeri z'u Rwanda bizarushishije umusaza urakoze cyane ku busobanuro duhaye n'imbogamizi agenda ahura nazo turibaza ko kandi n'abanyamitaha cyangwa se abanyabishoro cyangwa se abakire bari kutureba babona ko uno musaza afashe initiative nziza kandi initiative agira ifite umumaro mu kuzamura imibereho y'abana b'u Rwanda cyangwa se bikanarenga n'umupaka w'u Rwanda bikagera out of Rwanda. Musaza nk'umuntu yifuje kwiga hano bisaba iki kugira ngo n'abanyempano bandi bari kudukurikirana babone ko wenda atari ibintu biri hire bihishe wenda byamusaba iki kugira ngo abashe kwiga muri muzika? twakira abantu mu nzego eshatu abo twakira biga muziki professionnalisme basha kuzagira kuri level abo tubaca tupaza kwerekesha bitandukanye Minervale igihembwe tumuca ibihumbi 50 abigisha ushaka gucumika twamucumikira ushaka gutangara twamuca 8 akigataha abashaka kwiga pratique gusa icyuma ku ruhande ushaka kuza gufatisha kwiga gitari nyine wishyuye muri 8 by'igihembwe uvuga ngo amezi 3 kwiga mu cyumweru twufata ubwa service kubiyemo amasomo y'ibyo aho tagenda uzangiza dufite kuri piano dufite amasabisi y'urugero rwiza fatika iyi audio iriho yanditse dufite na video yayo na gitari nayo turi kwitegura gutyo kugira ngo umuntu ageze amenye ati ngiye kwiga ibi nzagira ngakamuzi mu gihe iki ubwo iyo zigiye kimwe abarangije video ya mbere ashobora kuyikuri ku cyuma kwiga cyumwe amusabye abo yuye uje turamukira nubwo turi kwakira ko ni mu magana ko tutagira n'imana. Umusozi atubwiye procedure bicamo kugira ngo tubashe kuhagera kuhiga turatumira niba bifuza kuzamura impano yawe ushobora kutwegera cyangwa tukaguza n'ikigo cya Musical cyangwa se araza kutubwira contact ze kugira ngo
nimukenera kwiga muzika nimwifuza kugira undi bumenyi bwisumbuyeho abijanye na muzika tubashe kubafasha cyangwa se mubashe kwifasha nabo cause ubu impano cyangwa se umwuga nicyo kintu cyiza gusumba ibindi byose kenshi twariga tuzi ko tuzabona akazi muri leta ariko naturabatumira kwiga umwuga cyane cyane mu muziki kugira ngo duheshe isura nziza u Rwanda nk'uko tubibona muri Nigeria, Tanzania ndetse n'andi agiye atandukanye. Umusaza ubu mufite abanyeshuri bangahe cyangwa se mufite n'abarimu bangahe? Abarimu dufite abarimu umwarimu wa gitara, dufite umwarimu wa piano, dufite umwarimu w'ingoma, dufite abarimu batatu nanjye bigisha siyansi na teori. Tukaba rero dufite ishuri rigeze kuri 15 kugeza umunsi tutagiye twakira. Ndibaza impamvu nuko hari ababyeyi bibaza ko umwana najya kwiga umuziki azabikirara cyangwa se azaba indaya muri make cyangwa se kuko hari ababyeyi batayibona neza iyo babonye umukobwa kuri televiziyo babona ko niba yataye umuco cyangwa se yataye umuntu. Niki wabwira ababyeyi bagenzi bawe cause ndibaza umubyeyi nizihe nama wabwira ababyeyi bagenzi bawe ku bijyanye no kwiga umuziki kw'abana? Mu gihe maze nigisha umuziki mu myaka myinshi maze nigisha umuziki vraiment abana nigisha batangiye muri kwisi ndumva inyigisho tubaha ahanini tuhawe inyigisho z'umuco cyane tukabigisha ko umuririmbyi ari umuntu bandebereho akabikose gato kikosa kakubaho katuma utuburongo ukajya mu buyoga ubusambanye mu bikuza bizimya kariyeri babizi cyane abana twigisha duvuga amaze kumenya ko kujya mu muco ari bituma umuntu azajya kunera we ntabwo bajya ndumva kwiza umunsi nabo sindabonye gushira byacu wabaza n'abashiri we bakubwira sibere biza kumva umuco twitaho cyane n'ababyeyi bashaka ko nabo biga ntibayizi ntabwo bazi akiza kirimo hano twisha umuziki indimi enye Icyongereza, Igifaransa n'Igiswahili. Tukigisha computer, amasoftwares ya production. Tukigisha ibintu bya production. Tukigisha ingoma. Nuvuga ngo umwana ahitamo kimwe kandi kazagutuma. Ushobora gutinda niyo production ukazagira kuzabakoze ya studio yawe ukaba umuntu filima ukaba umuntu ukora indirimbo ukora wakira abahanzi kandi bikiza handi. Ushobora kwiga guteka nzakwewe na secretary public kuboza machine wize ma softwares byose gusiba icyano wiga kandi urakazi nzibishe cy'imigisha bona bashima Peter bari bashima amashuri bari babahanzi abandi bakakora mu bwari bwo kwigisha kibona ishuri Imana style ikomeje kwifasha byaza abana Imana mwishije ababyeyi kureka abana bakiga nange umubyeyi numva nange umwana wanjye muri hari mushaki hari mushibe wazamwiza uzimwibaza umusaza ndibaza sometimes finance y'ikigo cyangwa se murifuza abanyabishoro kubasuka amafaranga kugira ngo mwagure ibikorwa muri make sibyo ndibaza ariko uravyifuza kugira ngo n'abataramenya na muzikari bashe kubimenya mbashe no kwakira abanyeshuri benshi bo ku Nyundo. Uratubwiye ko bigisha na production muri make nyuma y'ubuzima bwo kwigamo murakomeza gukora follow up ku banyeshuri banyu kugira ngo rebe niba ibyo byo mwabahaye hari icyo byamariye mu buzima busanzwe. Bamajije kumbaza le financement. Sizo umunsi turi tukibona kwiga na financement ariko ndikiza ko hitaje yakunye kuba ari ikigo cyose cya muzika harimo departement y'abagitariste abapianiste n'ije nka 20 abavokaliste nka ese abibara kwivamo no kunyine nta bisaba ikisabura habonetse ubushobozi iyo ni technique mu barahari ikigo cy'umuziki ko handi kuva ku kagari umurenge n'abacu mu Rusiya ikera tuduwe abati wacu kwa muri serie ari mashindu zikibwe za serie kuva mu kagari kuzamura mu murenge ashiki ikigo cy'umurenge
uno mu kigo cy'intara ikigo cy'igihugu ajya asuma ariko kuva muri buri gace kose igihugu aba ari ishuri ry'umuziki gitekerezo umuntu wari ufite kumubana ngo ryazaba kandi bize Imana muzika yari ikazaba imwe mu mashuri bimaze imyaka myinshi kamba yaza byiza ndakoze dusoza ikiganiro cyacu uno munsi Mzee Antoine Shaban ni ikihe kintu wabwira abakunzi televiziyo Max Media muri make abakozi ba televiziyo Max Media okay mwese bose reka bakunde kandi mbasabe ikintu kimwe numva kandi namara cyose nagikuye mu bantu badugwaga muri bibiri ari gutandukanye n'usa umuziki ufite tembre ufite ibyuma bifite umwimerere uryoshye TV iyi televiziyo izawushake kandi n'abumva televiziyo baza gukunda bavangura umuziki utari mwiza utaryoshye umuziki uryoshye bavangura umuziki bayiha umuziki bashaka n'uweza kuko imiziki ifite amavirusi ishobora gutera indwara imiziki idafite tembre ishobora gutera indwara imiziki myiza namwe mushaka kujya mugira imiziki myiza ifite ama-instrument in life nicyo kintu nifuza abantu bose bazabikora televiziyo murakoze cyane reka tubashimire abakozi ba Max Media TV tuba turi muri La Musicale ni ishuri ry'umuziki riherereye i Nyamirambo neza na neza hano hafi cyane Kuntwari kuri 40 inyuma Kuntwari wifuza kwiga music ushobora dushobora kubona ku byemezo 0 Yes, zero karindwi 9 10 20 kane icyenda gatatu 0 karindwi 9 10 20 kane icyenda gatatu wow musaza Shaban musaza yafashije abantu benshi kubaka amazina bagiye gutandukanye mu ruhando rwa music rwa 250 tubise kandi ko ari umwe mu bazeye binarimo mu muzika nyarwanda ushobora kumwegera kugira inama akakwereka aho ushobora guca kugira ngo urugendo rwawe rubashe kugenda neza cyane tubashimire rero abakunzi ba Max Media TV kuba mwadukurikiranye ukora subscribe s'abonner mu bakoresha mu Faransa kore like j'aime kore share cyangwa partage kugira ngo undi wese abashe kubona kino kiganiro cyangwa se any notification dukoze kugira abashe kuyibona turabashimiye cyane musaza turabashimiye cyane murakoze cyane abanyeshuri turabashimiye cyane ku mwanya wanyu courage cyane imbere yanyu ni heza cyane na sol oui